Ndabasuhuje nongeye kubaha ikaze ku muyoboro wa ikaze ha nava. Nejejwe kandi no kukumenyesha wowe utarakora subscribe kubikora, kuko aka ni akanya keza ugiye kwiga kandi ukamenya akamaro k'urubuto rwa watermelon, inkomoko ndetse n'icyo rumariye umubiri wa muntu. Duhere ku nkomoko. Uru rubuto rwa watermelon bwa mbere ku mugabane wa Afurika rwagaragaye muri Afurika y'Epfo mu myaka 2500 ishize, rwagiye rukwirakwira kugeza mu myaka 2000 mbere y'ivuka rya Yesu. Uru rubuto rwahingwaga kandi rukaba ikiribwa cya buri munsi cy'abanyamisiri mu gihugu cya Misiri mu majyaruguru ya Afurika. Watermelon ubishatse wayita umwungu cyangwa igihaza cyo guhekenya, kuko ni urubuto rwera ku ruyuzi, rugira indabo zisa n'intutu kandi rufite bimwe ruhuriyeho n'ibihaza. Uru rubuto rumeze nk'aho nta cyanga rugira, uba wumva ari nk'amazi arimo agasukari gake. Ni urubuto rwuzuye umutobe, rworohereye, rurimo utubuto duto duto tw'umukara. Ni isoko nziza y'amazi akenewe kimwe n'izindi ntungamubiri. Uru rubuto ruribwa baruhekenya aho urya icyo gice gitukura. Ushobora kandi no gukamuramo umutobe akaba ariwo unywa. Watermelon uzayisangamo intungamubiri zinyuranye zirimo imyunyungugu na vitamine. Twavuga nka vitamine A, vitamine B1, vitamine B3, vitamine B6, vitamine C, calcium, magnesium, fibre, proteine, potassium na lycopene. Katurebere hamwe rero akamaro ku buzima. Uriye uru rubuto, uriye izihe ntungamubiri bigufasha iki? Kubera rero ko ikungahaye ku mazi, ni nziza mu gihe cy'ubushyuhe no kurwanya inyota. Waruriye nta nyota wagira. Uru rubuto kandi rubamo kalori nkeya. Muri grama 100 harimo kalori 30 kandi nta mavuta menshi abamo, bituma ruba urubuto rwiza ku bantu bose, yemwe n'abarwayi ba diabete. Urwaye diabete bikiza cyane warya uru rubuto rwa watermelon. Ikindi kandi rufasha mu gusohora imyanda mu mubiri. Undi mumaro, 19% bya vitamini A umubiri ukeneye ku munsi uzazisanga muri uru rubuto. Muri grama 100 harimo miligramu 569 za vitamini A. Iyi ni vitamini y'ingenzi mu kureba neza no mu budahangarwa bw'umubiri, kimwe no kugira uruhu rwiza ruhehereye. Ni ukuvuga ko kugira ngo ugire amaso abona neza, vitamine A ni ingenzi kandi mwumvise ko tuyisanga muri uru rubuto. Irinda kandi kanseri y'ibihaha no mu kanwa. Kanseri yo mu kanwa na kanseri y'ibihaha uru rubuto ni ingenzi cyane mu kuyirinda. Undi mumaro, uru rubuto rukungaye kuri flavonoide zinyuranye nka lycopene, rite, carotene, zeaxanthin na chrysanthin. Izi zose zizwiho kurinda kanseri zinyuranye nka kanseri ya prostate, iyamara, kanseri y'ibihaha, kanseri ya nyababyeyi ndetse na kanseri y'urwagashya. Kuba rero uru rubuto rukungaye kuri vitamine C kimwe n'ibindi bisukura umubiri, ni rwiza ku ruhu. Icyo usabwa ni ugukuba igisate cyayo cyangwa gukaraba umutobe wayo ku ruhu ahatangiye kwangirika, cyane cyane bitewe no gusaza. Ibi bizarusana kandi binarinde kongera kwangirika. Kuba harimo potassium bituma ruba urubuto rwiza mu mikorere y'umutima, harimo kuwurinda gutera nabi no kuwurinda umuvuduko udasanzwe w'amaraso. Si umutima gusa, kuko binafasha mu gusukura impyiko bikagabanya acide irike izwiho gutera indwara ya gute mu mubiri. Kurya watermelon bituma unyara kenshi, ari byo bizafasha impyiko gusohora
imyanda. Ku bagabo, kuba watermelon ikize kuri arginine bibafasha kurwanya uburemba, kuko yongera ububasha cyangwa se ubushake bwo gutera akabariro, ndetse ubwo bushake bugatinda. Muri make ni Viagra y'umwimerere. Si ibyo gusa, kuko ifasha abagore, ibongerera ububere, bityo bamwe bahimbwe ba mukagatare yabafasha kwikuraho igisuzuguriro. Watermelon tuzasangamo kandi vitamine B na B6, ndetse na vitamine C na manganese. Ibi byose bifasha mu kurwanya mikorobi zanduza no kongera ubudahangarwa bw'umubiri, umubiri ukagira n'imbaraga. Ibyo ukwiye kumenya kugeza ubu, nta muntu ugaragaza ko umubiri we utihanganira uru rubuto. Nubwo imbuto zawarwo zitaribwa, uramutse urumize ntugahangayike, ntacyo zagutwara. Icyitonderwa rero, umuntu wese kuva ku mwana w'amezi 8 iri funguro araryemerewe. Umwana utarageza ku mezi 8 avutse ntiyemerewe guhabwa ifunguro ririmo watermelon cyangwa umutobe wayo. Nkuko mubireba kuri video, murabonaho link yaho ibi byose byavuye. Nawe wayishyira mu ishakiro rya murandasi ukagira andi makuru ahagije umenya. Ndabashimiye, mukomeze mukande subscribe, like na share, comment nyinshi cyane. Umuyoboro wa Ikaze akanya gato, inyuguti ya H na V. Mugire ibihe byiza.